Rero nagira ngo twongere dusobanure gatoya kuri AI na ChatGPT na InVideos. Utwo tuntu uko ari tubiri, ChatGPT na InVideos bigufasha gukora videwo yawe neza utifashishije abandi bantu, cyangwa se ngo wifashishe amakamera n'ibiki. Wowe icyo usabwa, nk'uko nabigaragaje muri videwo yatambutse, ukora biriya warangiza uka uploadinga videwo yawe neza. ChatGPT cyangwa se hari n'indi yitwa DeepSeek, yo ni iy'Abashinwa. ChatGPT murabizi ko ari iy'Abanyamerika. Ku muntu wumva afite umuhate wo kuba yakorera amafaranga kuri YouTube, izo website uko ari ebyiri zamufasha. Iyitwa ChatGPT cyangwa se DeepSeek bitewe n'iyo ushaka gukoresha, n'iyitwa InVideo. InVideo igufasha iki rero? InVideo igufasha gukora videwo muri script wakoreye muri ChatGPT. Ni ukuvuga ngo uko nabigaragaje, uragenda ugafata amagambo ushaka, ubaza ChatGPT ibyo ushaka kuyibaza ikagusubiza. Yamara kugusubiza, description iguhaye cyangwa se urutonde rw'amagambo iguhaye, ukarujyana ukarushyira hehe? Muri ChatGPT, nani, sorry, muri InVideo. Noneho muri InVideo icyo bagukorera, bagukorera videwo yuzuye neza. Iyo bamaze kuyikora, nawe urayifata ukayijyana he? Ukajya kuya uploadinga. Urumva rero ni ibintu byiza ku ba content creator by'umwihariko, n'undi muntu ukeneye gukoresha iki, gukora icyo twita cyangwa se kuba umu content creator. Mukurikize iriya videwo, mubikore neza rwose, umusaruro ndabizi muzambwira kandi muzananshimira. Ni iby'agaciro cyane kubagira. Ndabakunda cyane, mukomeze mubane natwe, mukomeze mudushyigikire. Nimero yacu iri muri description. Ukeneye kugira ibyo tubaza twagusobanurira, ukeneye kugira ubundi bufasha twaka twabuguha. Ikindi, dufasha abantu kuzamura aba subscribers, tukagufasha kuzamura aba followers, tukagufasha kuzamura n'izindi mbuga nkoranyambaga zose waba ukoresha, turabigufasha. Njyewe ndagufasha no kwa applyingira monetize igihe wujuje ibisabwa byose, ndabigufasha bikagenda neza. Ndabakunda cyane, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, kandi nizeye neza ko tugiye gufatikanya muri uru rugendo. Nzi neza ko bizagenda neza kandi ibintu bizakoreka bikamera neza. Ndabakunda cyane, ciao ciao. Nshimira abantu bakoze subscribe, nawe utarayikora wayikora, tugakomeza tukagendana neza kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube channel. Video mwabonaga mbere zishobora kutazongera kugaruka kubera ko zari zo kudufasha kugira ngo tubone amasaha. Twarayabonye, twaramonetije, byarakunze, kandi ndabashimira ko mwadufashije mukadutera inkunga yo kubireba ibyo twakoraga n'ibi ngibi tugiye kuzajya dukora. Muzajye mubireba, hazaza haraba harimo inyigisho nyinshi, harimo ubutumwa bwinshi bwihariye bwagufasha ukuntu wazamura, bwagufasha uko wazamura, bugakwereka ukuntu wazamura imbuga nkoranyambaga zawe. Wanakenera aba subscribers tukabaguha, aba followers kuri TikTok tukabaguha, kuri Instagram aba followers tukabaguha abari active, no kuri Facebook page nabyo turabikora. Hose ni karibu. Nimero yanjye iri muri description hasi, wanyandikira, ukampamagara, ukambaza, ukambwira icyo nagufasha. By'umwihariko kumonetiza channel ni ibintu bigorana, nabyo turabikora tukabibafasha. Ndabakunda cyane, ciao ciao.